Ndakeka nyene umukozi w'umubodyguard. Ifaranga ryuzuye ikofi. Iri faranga ntabonye umuntu ndiha w'umukozi. Urabona agasuti mba ndiho baba we. Ntabonye umukozi ngo muhe amafaranga. Inyogosho nziza nk'iyi ngiyi y'abakire simbona n'umukozi. Ngomba gushaka umukozi mbe negera ndeba ibikorwa byanjye. Gucurama mba narujuje ibigega. Ndembera ndeba ibintu mba narujuje ibikorwa. Gucurama mba narujuje. Uriya nashakaga pe, nkibivuga mpise mbona umukozi nashakaga. Ni uriya pe. Kadokuru kuncika sha. Kadogo uzajikanye kwa kubyaye sha. Uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki ahubwo wowe ushinzwe iki? Urabanza no kuntega amatwi ndakubwira icyo nshinzwe gute. Uzi n'ikindi uzajya mbibaza nyoko wakubyaye nje ndigendeye. Ko nyine umukozi nzajya mpemba 300,000 uzajya ndinda wamumbonerera. Wamumbonera nawe se wagakora? Ni nk'abo mba nshaka rero, ni nk'abo. Ndi boss, ndi mu bantu 350 barinda abajipe bakora mu gihugu cy'u Rwanda. Gereka nkubwire, narinze Abashinwa, Abayapani, Abarundi n'Abasenegal, akabarundi ntaba nikini. Njyewe iyo ukizanamo inkuru y'amafaranga na biriya bintu byose navugaga, njye ngira ibintu by'inzenye. Nta nubwo ari igihe wanabivugaga nari meze nk'uwavawe umwemoro. Uhinduwe n'iki? Cyangwa mimuri y'amakode sha wari ufite mu mutwe bayigukuye none bagusizemo mimuri nzima sha. Kuhindutse. Rwose boss, njyewe impamvu mpindutse, njyewe numvishe inkuru zirimo amafaranga cyane cyane iyo zarihirira mama akava mu cyiciro cya mbere akajya mu cya kabiri. Iyo numvishe inkuru z'amafaranga ibintu byose nari ndimo mpita mbikwepa. Ahubwo se boss, twakora akahe kazi? Ariko sha, umuntu ufite akazi ko kurindisha umunwa ko numva amagambo yakurenze. Aho boss uranshebeje. Nkusebeje? None se kwisi utomboka kurusha uko ushaka amafaranga, ubwo urumva nkusebeje? Nako boss ntabwo abuze gutomboka, nagiraga nako ndindi icyo gifunike cyawe nako. Nako iki? Nako boss najyaga mubwire ko iyo nda yawe ijyamo byeri soda, inkoko zose zashiriwe mu gihugu ziribwa zaba zibwe cyangwa ari nzima. Najyaga mubwire ko nzajya nkurinda neza dore ko iyo nda yawe nta n'ubushira cyangwa ikigage byajyamo hajyamo byeri na soda gusa. Nicyo kintu najyaga mubwire, njyewe ushoboye kurinda inda y'abakire ndetse n'ibipangu n'uburinzi bwose bushoboka. Urumva ko we boss utananira, dore ko ureshya n'ifuni ihamba imbwa. Sha, ubu urabona uzabasha kundinda n'ayo magambo yawe n'uwo munwa wagira ngo ayo magambo avamo abavuye mu ndobo sha. Ikintu wampamagariye nta kindi ni ukwirwa dutera story. Urabona nabuze akazi nkora, njye ndi umubodyguard urinda kurusha abandi bantu bose. Niba rero ari ibyo bintu wari umpamagariye bidashinga bitanabyina, njye mbwira nigendere kuko njye hari ibindi ntago kuko nkora hari abantu ndarira benshi. Niba nta bintu mbwiye mpise nanagiye. Erega nashakaga bodyguard undinda. Kuva kare kose twagakwiye ku bintu byose twahera twavuze twadodaguye tumeze nk'abari gusya ibigori cyangwa amasaka. Ibintu twose bya twavuze twagakwiye kuba twahere kuri iyo nkuru y'ubu bodyguard kuko niko kazi kanjye nkora. Urabona ukibibona ko ndi ku mufime OG, ndi ku bintu byose bitandukanye. Iyi ni kuteri ivugana n'abantu ko bose bo hanze. Iyi nayikuye mu Butaliyani ndetse na za Suwede. Ko navuze Amerika nuko Amerika itarimo. None wowe ugize Imana aho gutomboye ingoma mu giteme, nzakurinda kugeza naho inka uzajya ujya kunyara nzajya zikujyana kuri wese. Ariko menya utari bodyguard ahubwo uri umukozi. Ariko nibwo uri umukozi, nkeneye umukozi uzajya undindira ibipangu byanjye n'aka gacurama nyine nawe urakabona, warangiza ukanandinda nyine aho njya hose ukagomba kuba uri kumwe nanjye. None se boss, yuzibamo wenyine? Wagiraga ngo nyirayo nande? Iki kizu kibamo wenyine cyose ukingana gutya? Uri umutinganyi se, uri ipede, uri igiki? Ngo ndi igiki? Gatingane na bene wanyu. 300,000 ndabirebye kubera umunwa wanjye.